Ese waba wari ubizi ko amafaranga y'u Rwanda bayahinduye? Ibyo byose n'ibindi bisa nabyo n'impamvu bayahinduye byose niba utabizi ugiye kuva hano ubimenye byose. Igisabwa no gukanda subscribe kandi ukareba iki kiganiro kuko ndakeka atari kirekire, gifite iminota mike cyane. Mbere yuko mvuga impamvu bayahinduye, reka mbanze mubwire ukuntu zisa. Ni ukuvuga ngo inote ya 2 murabizi yabaga iriho ikawa n'umunara, ariko kuri ubu ngubu iyo bahinduye iriho ikiyaga cya Kivu n'imisozi ikikije ikiyaga cya Kivu. Iya 5 yari iriho inkangara nyine zimeze nk'ibiseke, iyo bashyizeho hariho Kigali Convention Center, kandi nk'uko mubibona n'amabara yahindutseho gatoya. Uko zasaga ntago hari kugenda hahindukaho akantu gatoya cyane, ariko ntago ari cyane. Rero ibi bishatse kuvuga iki se? Murabyibazaho iki? Impamvu nyamukuru ubundi aya mafaranga bayahinduye, hari impamvu ebyiri nababwira. Impamvu ebyiri, iya mbere ni iyi. Impamvu ya mbere nyamukuru hariho hagamijwe kugira ngo bamamaze nyine ibyiza nyaburanga, byiza bitatse u Rwanda, imisozi igize u Rwanda nyine n'ibintu byiza, mbega ibyiza nyaburanga byose bya hano mu Rwanda. Hagamijwe kwamamaza umuco n'ibintu byiza bitatse u Rwanda. Urabibona nyine hariya ku kiyaga cya Kivu, harimo ikiyaga cya Kivu nyine. Ifoto barayifotoye bayigira gatoya nyine kugira ngo ikwire ku note. Ifoto y'ikiyaga cya Kivu n'imisozi ihakikije, murahabona ukuntu ari heza cyane. Noneho wareba kuri iriya note ya 5 hariho Kigali Convention Center, hariho inzu y'u Rwanda. Murumva ni ibintu byiza cyane nyine byamamaza ibintu byiza bitatse igihugu cy'u Rwanda. Impamvu ya kabiri rero ntabwo nizimba mu magambo, ntabwo mvuga byinshi cyane. Indi mpamvu ya kabiri itumye ishingiweho kugira ngo bayahindure, ngo ino note bakoze, mbega nyine karite zayo zitandukanye n'iriya ya mbere yari iriho twari dusanzwe dukoresha. Kuko ngo iyi ngiyi ni inote original, inote batapfa gutubura, irakaze cyane. Kugira ngo wenda murabizi ukuntu batuburaga amafaranga, bafataga ibipapuro bagaprintingaho nyine amabara nk'ay'inote, ariko ari ibipapuro bisanzwe, barangiza bagaprintingaho amabara nyine nk'ay'inote isanzwe ikora. Noneho bamara kuprintinga gutyo nyine ukabona, wayireba ukabona ni inote. Nabo ni abahanga, baba bayipimye zingana neza, ibintu byose babirebye neza, babishyizeho, barangiza bagahita bayishyira hanze nyine. Abo izo platano bakazishyira hanze nk'amafaranga, kandi nyine atari ibyanyabyo. Noneho rero ibyo ngibyo nabyo ngo babiciye. Izi note zaje ngo ni original, ntabwo umuntu wapfa kuyigana. Ikindi kandi ngo izi note zaje ni inote zimeze neza, zikomeye, za original. Urayizinga ikizingura, aho itandukaniye n'iz'intuburano. Ziriya batuburaga uriya urayizinze, aho itandukaniye n'izi za original za banki za Beneri. Urayizinga nyine kuko ari igipapuro, urakizinga ikaguma hiri, ikagomeza izinze. Ariko ngo izi note zo zifite umwihariko, ntiwayizinga ngo igume, urayizinga ukayitereka nk'hariya, ariko mu gihe kitarenze amasegonda ngahita yongera ikizingura neza yose, atari nk'izi note. Murabizi uzafata inote ya 500 uyizinge neza, uyizinge neza, urebe ko izapfa kugaruka. Ariko none izo bazanye zo murumva harimo itandukaniro. Gusa nagira ngo nyine mumenye aka kantu, numvaga ari ingenzi ko mubimenya nyine nk'abantu dukunda kugendana. Reka mbibutse mukomeze gukanda subscribe kugira ngo twiyongere tuba abantu benshi cyane. Kandi murabizi YouTube channel ni ugucaho ibintu by'Imana, utuntu nyine amakuru, ibintu bisa n'amakuru nyine, ibintu bigezweho cyangwa se bitangaje, ibintu n'inkuru nyine muri rusange. Hagacaho nyine nanone n'utundi tuntu nk'utu ngutu nyine tuba tugezweho, ariko numva ko ari ingenzi ko mumenya, ari ingirakamaro. Rero mukomeze gukanda subscribe na like, kandi ndabashimiye.